Ndabasuhuza mwese mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, kandi ndabifuriza amahoro y'Imana. Ndababwira ngo ubuntu bw'umwami wacu Yesu Kristo bukomeze kubana namwe. Imana ishimwe cyane iyo yongeye kuduha uyu mwanya kugira ngo dufatanyirize hamwe kumva icyo itubwira binyujije mu byo yandikishije. Ni ijambo ry'Imana tugiye kuba turebera hamwe n'ubundi, ariko uyu mwanya nje kuganira nawe tuganirira hamwe inshamake y'icyigisho cy'iki cyumweru. Twari dufite icyigisho kivuga ngo kunga ubumwe binyuze mu kwicisha bugufi. Imana ishimwe cyane. Umuririmbyi aravuga ngo ume Bibiliya kuko ari inezeza, uyinyoboresha iteka mwami, nta kibasha kuzimya umucyo wayo, ko Yesu yaje kwitwumvisha. Ume Bibiliya kuko ari inezeza, nyoborwe nayo mu nzira ntoya, amategeko yawe niyo meza, agaragaza inzira y'ukuri. Imana ishimwe cyane. Reka dusenga Imana. Data twese uri mu ijuru, Mana yacu, Mana idukunda, turagushimye kandi turaguhimbaje. Ukomeje kubana natwe kandi uracyari kumwe natwe, izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Uyu mwanya tugushimiye ko duteye iteka ngo twongere kumva ibyawe. Turaritse Mwuka Wera ngo yongere gusaba intekerezo zacu, ducishwe bugufi nawe maze utwigishirize. Reka twumve ijwi ryawe rivugana n'imitima yacu, tubigusabye twizeye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Kunga ubumwe binyuze mu kwicisha bugufi. Twari dufite isomo cyangwa se icyo twita icyo kwibukwa, kiboneka mu Bafilipi igice cya 2 umurongo wa 2, aho tubwirwa ngo musohoreshe umunezero wanjye, guhuriza imitima mu rukundo, mwibwira kumwe, muhuje imitima. Imana ishimwe cyane. Imana yacu ihimbazwe. Ubumwe ni imbaraga, ariko kumenya icyo ukuri ari cyo ntabwo ari kimwe no kubishyira mu bikorwa. Rimwe na rimwe twese turatsindwa, nubwo ntako tuba tutagize ngo dushyiremo imbaraga. Ariko kandi ibyo ntibihwanye no gusuzugura gushyira hamwe nkana. Imana idufashe. Pawulo kuba yarakomeje kwandikira Abafilipi kuri iyo ngingo, nta mugayo twamushyiraho. Igihe yumvaga itorero yari yarashinze rimaze kugerwamo n'amacakubiri, ariko ashaka ko itorero yigishije ibya Kristo rihuriza hamwe mu rukundo kandi bahuje imitima. Rwose Pawulo rwose atubwira amagambo meza, kuko Pawulo yashakaga ko bibwira kumwe kandi bahuje imitima. Imana idufashe cyane. Tubona ko mu itorero hatabayemo ubumwe aba harimo amacakubiri, kutumvikana. Usanga bamwe bafite ibyo bemera, abandi bafite ibyo bemera. Iyo hari ibyo itorero ridahuriraho kandi byose ari ibyo kwigwaho, biteza ikibazo. Bamwe bagashaka kuba ab'imbere,
cyangwa se abo ku ruhembe rw'imbere, abandi bagashaka nabo kuba abo ku ruhande rw'imbere. Urumva bisa naho hazamo imitwe ibiri ihanganye. Mu bayobozi ugasanga ndetse abayobozi bararwanira imyanya mu bihe byo gutora, ugasanga bamwe nibo bashaka kuba abayobozi bakuru, cyangwa se umuntu ukabona arashaka icyo yifuza kuba cyo, atari uko ari cyo bamutoreye. Pawulo ashingira akamaro ko kunga ubumwe ku kwigisha kwa Yesu no ku rugero rwe, kugira ngo natwe tubashe kunga ubumwe nuko twigira kuri Kristo umwami wacu, kandi akaba ari we utubera urugero, tukaba umwe nk'uko nawe ari umwe na Data. Kandi ibyo twabonye ni insanganyamatsiko dusanga mu Isezerano Rishya hose, cyane cyane mu nzandiko Pawulo yandikiye Abafilipi n'Abakolosayi, nk'uko ari byo turi kwiga. Ntabwo uyu munsi habwirwa Abafilipi n'Abakolosayi, ahubwo njye nawe nitwe turi kubwirirwa muri izi nzandiko zahumetswe. Inkomoko y'amacakubiri yakomotse mu ijuru, mu mumarayika umwe wari ufite ubwibone n'inyota yo kugira umwanya wo hejuru n'ubutegetsi. Ikintu cyakwiriye vuba, ndetse batubwira ko cyageze n'ahantu hari hatunganye, aho dusoma mu murima wa Edeni cyangwa se mu ngobyi ya Edeni. Nta kibi cyabagayo, nta cyaha cyabagayo, ariko baratubwira neza ko aya macakubiri yazanywe n'uyu mumarayika wavuye mu ijuru, wari ufite ubwibone, akaba yari afite inyota ahirimbanira kugira umwanya wo hejuru, akaba ari umutegetsi kuruta uko iyamuremye yari yamuhaye ububasha. Iyo dusomye muri Yesaya igice cya 14 umurongo wa 12 kugera ku murongo wa 14, nicyo nkubwira ngo tujye tuba abasomyi kugira ngo tubashe gusobanukirwa iby'Imana itubwira. Handitse ngo iki se? Umumarayika utwikira, Lusiferi. Reka dusome nk'uko byanditse. Yesaya igice cya 14 ku murongo wa 12 kugeza ku wa 14. Haranditse ngo, wa nyenyeri yo mu ruturuturu we, mwana w'umuseke kuvuye mu ijuru ukagwa, waneshaga amahanga ko baguciye bakakugeza ku butaka. Reka nsubiremo. Wa nyenyeri yo mu ruturuturu we, wa mwana w'umuseke kuvuye mu ijuru ukagwa, waneshaga amahanga ko baguciye bakakugeza ku butaka. Hano no gutangara, ntabwo ari ukubaza, ko baguciye bakakugeza ku butaka. 13 waribwira guti, nzazamuka njye mu ijuru nkuze intebe yanjye y'ubwami isumba inyenyeri z'Imana, kandi uti, nzicara ku musozi w'iteraniro mu ruhande rw'impera y'ikasikazi. Nzazamuka ndengaho ibicu bigarukira, nzaba nk'isumba byose. Imana ishimwe cyane. Reka nsubiremo aya magambo nihuse. Umurongo wa 12. Wa nyenyeri yo mu ruturuturu we, mwana w'umuseke kuvuye mu ijuru ukagwa, waneshaga amahanga ko baguciye
bakakugeza ku butaka, waribwira guti nzazamuka njye mu ijuru nkuze intebe yanjye y'ubwami isumba inyenyeri z'Imana, kandi uti nzicara ku musozi w'iteraniro mu ruhande rw'impera y'ikasikazi, nzazamuka ndengaho ibicu bigarukira, nzaba nk'isumba byose. Niko aya magambo yanditse. Uru rugero bari kuduha baratwereka inkomoko y'amacakubiri. Ninde wazanye amacakubiri mu biremwa by'Imana? Imana nigeze ishyira umutima wo kwirema ibice, umutima w'ubwibone, umutima w'ishyari, umutima wo gushaka kwikuza, umutima wo gushaka kugera ku byo itaguhaye. Ntabwo Imana yawutanze. Icyo cyifuzo cyaje no guhabwa intebe muri Edeni. Uko kutanyurwa no kutishimira amabwiriza Imana yari yarabahaye, bifuza kuzamuka mu ntera bakagera ku rundi rwego itari yabashyizeho, nk'uko tubisoma mu Itangiriro 3 igice cya mbere umurongo wa 6. Kandi twese turahazi. Satani abaramanuwe, cyangwa se inyenyeri iba iguye ku butaka. Ibyahishuriwe Yohana 12 umurongo wa 12 niwo twakwifashisha tukumva uburyo inyenyeri yageze hano ku butaka. Ibyahishuriwe Yohana igice cya 12 ku murongo wa 12 handitse ngo iki yemwe? Haranditse ngo nuko rero wajuru namwe abaririmo nimwishime, naho wowe wasi we nawe wanyanja we mugushije ishyano, kuko Satani yabamanukiye afite umujinya mwinshi, azi yuko afite igihe gito rwose. Wasi we nawe wanyanja we mugushije ishyano. Iri shyano ryaraguye ku biremwa by'Imana muri Edeni. Itangiriro 3 igice ni cya 3 umurongo wa mbere ugeze ku murongo wa 6. Avuga ngo iki? Tuhabona umutwe w'amagambo uvuga ngo inzoka yoshya Eva. Inzoka yoshya Eva. Barandika ngo, cyangwa se ibyanditswe byanditswe ngo inzoka yoshya Eva. Inzoka yarushaga uburiganya inyamaswa zo mu ishyamba zose Uwiteka Imana yaremye. Ibaza uwo mugore iti, ni ukuri koko Imana yaravuze iti ntimuzarye ku giti cyose cyo muri iyi ngobyi? Uwo mugore arayisubiza ati, imbuto z'ibiti byo muri iyi ngobyi twemererwa kuzirya, keretse imbuto z'igiti kiri hagati y'ingobyi n'iz'Imana yatubwiye iti ntimuzazirye, ntimuzazikoreho mutazapfa. Iyo nzoka ibwira umugore iti, gupfa ntimuzapfa, kuko Imana izi yuko umunsi mwaziriyeho amaso yanyu azahweza mugahindurwa nk'Imana, mukamenya icyiza n'ikibi. Umurongo wa 6. Uwo mugore abonye yuko icyo giti gifite ibyo kurya byiza, kandi ko ari icy'igikundiro, kandi ko ari cyo kwifuriza kumenyesha umuntu ubwenge, asoroma ku mbuto zacyo arazirya, ahaho n'umugabo we wari kumwe nawe arazirya. Ngayo amagambo ya nyenyeri uburyo yageze hano mu isi. None se ko tubwirwa inyenyeri, hano bakaba bavuga inzoka, ibi bivuga iki? Bivuze iki? Ibyahishuriwe Yohana, ndagira ngo wumve aya magambo icyo ashaka kuvuga. Igice cya 12 n'ubundi niho tukiri ku murongo wa 7, ashobora kudusobanurira iby'inyenyeri. Hano yiswe inyenyeri, yamanuwe ikaza mu isi, ariko hano baratubwira inzoka. Reka wumve iyi nzoka nshaka kukubwira iyo ari yo. Igice cya 12. Muri Yesaya batubwiye marayika, inyenyeri. Umva aya magambo. Umurongo wa 7. Mu ijuru habaho intambara.
Mikayeli n'abamarayika be batabarira kurwanya cya kiyoka. Ikiyoka kirwana n'abamarayika bacyo, ntibanesha, kandi mu ijuru habo ntihaba hakiboneka. Murongo wa 9, cya kiyoka kinini kiracibwa, aricyo ya nzoka ya kera yitwa umwanzi na Satani, aricyo kiyobya abari mu isi bose. Nuko kijugunywa mu isi, abamarayika bacyo bajugunywa nacyo. Ayo magambo niko yanditse. Nagira ngo tubihuze, wumve inzoka iri kuvugwa hano, wumve inyenyeri, ndetse wumve na marayika. Ndizera ko ubyumvise. Ya nzoka ya kera yitwaga umwanzi na Satani, aricyo kiyoka kinini cyamanuwe mu ijuru kigacibwa, ndetse aricyo batubwiye ko cyamanukiye iyi si gifite umujinya mwinshi, kizi ko gisigaranye igihe gitoya. Ariko bakatubwira bati, wasiwe nawe wa nyanja we, mugushije ishyano. Ubwo abari mu isi turasigara amahoro. Nicyo cyabaye kuri Adamu na Eva. Eva amaze kumvira iki kiyoka, abarariye aho n'umugabo bari kumwe, abana barariye. Ibihembo by'ibyaha ni urupfu, ariko Imana ishimwe ntibapfuye mu buryo bugaragara, ariko mu by'umwuka bari bapfuye, kuko umwuka w'Imana wabavuyemo urigendera. Basigara ari abapfu, batangira guhunga icumbi ryabo. Uratekereza baragiye he? Gushaka kuba nk'Imana. Nicyo uyu mwanzi yababwiraga. Umunsi mwaziriye, amaso yanyu azagira gute? Mumenye, muse. Erega ubanza iyo dusoma tugenda dutaruka. Ariko icyo dushaka kugira ngo hano wumve mbere yuko tujya imbere, nuko bavuga ngo amaze. Murongo wa 6, umugore abonye yuko icyo giti gifite ibyo kurya byiza, kandi ko ari icy'igikundiro, kandi ko ari icyo kwifuriza kumenyesha umuntu ubwenge, asoroma ku mbuto zacyo, arazirya, aho n'umugabo we wari kumwe nawe arazirya. Murongo wa 7, amaso yabo bombi arahweza, bamenye yuko bambaye ubusa, abadoda ibibabi by'imitini biremeramo ibicocero. Umva inzoka ukuntu ivuga. Iyo nzoka ibwira umugore iti, gupfa nimuzapfa. Imana yababwiye ko ndetse n'umunsi bazikozeho bazapfa, kuko Imana izi yuko ku munsi mwaziriyeho amaso yanyu azahweza, mugahindurwa nk'Imana, mukamenya icyiza n'ikibi. Ngaho umuntu ashatse kuba Imana. Imana idufashe cyane. Ariko ntugire ngo iki cyabaye kuri Adamu na Eva we nticyakugeraho. Dushobora kubaseka, kumva ko babaye ibigwari, ariko ndakurahiye, namba nabo twe dutsindwa n'ibitari ibi. Namba nabo. Ariko ibyabaye nibyo bizongera kuba bene data. Icyo dusabwa ni ukugira urukundo, tugakunda umuremyi wacu. Baratubwira ngo iki? Incamake y'icyigisho mfitege nawe, isoko yo kwirema ibice. Abafilipi igice cya 2, umurongo wa 1 kugeza ku murongo wa 3, niho turi kuvuga kuri aya magambo. Urwandiko rw'Abafilipi. Abafilipi igice cya 2, umurongo wa 1 kugeza ku wa 3, kugira ngo twumve neza aya magambo icyo atubwira, hanyuma tugire n'icyo tubivugaho. Bizarushaho kudufasha, tuzarushaho kubisobanukirwa nitubyitaho.
baratubwira ngo iki? Nuko niba hariho gukomezwa kuri muri Kristo, kandi niba hariho guhumurizwa kuzanwa n'urukundo, niba hariho no gusangira umwuka, niba hariho imbabazi n'impuhwe, musohoreshe umunezero wanjye guhuriza imitima mu rukundo, mwibwira kumwe muhuje imitima. Nimukagira icyo mukorera kwirema ibice cyangwa kwifata uko mutari, ahubwo mwicishe bugufi mu mitima, umuntu wese yibwire ko mugenzi we amuruta. Imana ishimwe cyane. Imana ni urukundo, itanga amagambo nk'aya kugira ngo abashe kutwubakanye nawe igihe turi mu itorero ry'Imana. Twirinde amacakubiri. Ni Pawulo uri guhugura yandika uru rwandiko yandikira itorero. Rero mbere yuko Pawulo atunga urutoki iki kibazo cyari giri hagati y'itorero, yabanzaga kugerageza kugaragaza impamvu zo kwirema ibice kwagaragaye muri iri torero ry'i Filipi nk'uko rishobora kugaragara mu itorero ry'iwanyu. Iyi mpamvu ishobora kugaragara mu itorero ry'iwanyu. None se ni izihe nama z'ingenzi yabahaye kugira ngo bagere kuri ubu bumwe nk'uko turi kubyumva? Nicyo yababwiye, arababwira ati ntimukagire icyo mukora kwirema ibice cyangwa kwifata uko mutari, ahubwo mwicishe bugufi mu mitima yanyu, umuntu wese yibwire ko mugenzi we amuruta. Nyamara aya magambo tuyavugisha umunwa, ariko ni amagambo akomeye cyane. Ibi birakomeye cyane. Pawulo arababwira ati ntimukagire icyo mukorera kwirema ibice. Filipi, iki gitabo uzagisome witonze rwose. Ndetse ibi byagombaga kuba ari cyo kintu kibatera ubumwe. Musohoreshe umunezero wanjye guhuriza imitima mu rukundo, mwibwira kumwe muhuje imitima, kugira ngo uyu munezero ubashe kuzura rwose basohoze ibyishimo bye. Ariko Pawulo atanga ndetse n'umuti watuma ibi bibasha kugerwaho. Aratubwira ngo gukomezwa muri Kristo, gukomezwa muri Kristo. Yabashishikarije kwiga no kwigana imibereho ya Kristo ndetse nk'icyitegererezo cy'ubuzima bwabo bwa buri munsi mu bikorwa byabo. Ndetse umuti wa kabiri yabahaye, ababwira ko bakwiye guhumurizwa mu rukundo. Igihe urukundo bakunda Kristo rugira imbaraga ku ntekerezo zabo mu buzima bwa Kristo. Imana ishimwe. Arababwira ati musangire umwuka. Dusangire umwuka bene data. Bagombaga kugandukira umuyobozi ari we Mwuka Wera. Ubuyobozi bwa Mwuka, ibyanditswe byera byahumetswe n'Imana, kandi bigira umumaro wo kwigisha umuntu. Wakumva icyanditswe nk'iki ngiki, ugatega amatwi ukumva kandi ukumvira. Bagombaga rero kuba ari abantu baganduka, bakagandukira ubuyobozi bwa Mwuka. Ikindi arababwira ati impuhwe zivuye ku mutima zigomba kujya zigaragara mu mibereho yanyu, ubuzima bwa buri munsi, kandi bagombaga kugaragaza amarangamutima y'urukundo ruvuye ku mitima. Ikindi cy'ingenzi buri mukristo wese akwiye kuba azirikana, ari nacyo Pawulo yavuze hano, yababwiye kugira neza. Bagombaga kugira neza, bakagirira bose neza, kandi uku kugira neza kugaragaza ko urukundo nyakuri rubaho binyuze mu mirimo yo kugira neza dukora kandi dukorera bagenzi bacu. Nuko asoza inama ababwira ati guhuriza imitima mu rukundo rwose. Igihe imitima yacu ihujwe n'urukundo, gukundana bitera guhuza ibitekerezo maze bikaganisha ku gukorera hamwe. Tugakorera hamwe, tugatahiriza hamwe rwose. Nk'uko umubiri
ari umwe ariko ufite ingingo nyinshi kandi zikorera kuriho. Rero ibi byose byashoboraga kuba ari ibyubaka itorero atari ukurisenya, ngo yumve ko abayobozi b'itorero batangiye kurwanira imyanya. Uzi ko ikintu kibabaje uyu munsi si ukurwanira imyanya, uzi ko no mu matangazo habonekamo ibice, bamwe bakayanga abandi bakayemera. Ikintu cyavugwa ndetse umuntu yatanga inyunganizi mu cyigisho ukabona havutsemo ibintu by'amacakubiri. Cyo gituma ishunguriro iyo rije, ndavuga ngo ishungura iyo rije rikadushyira ku munzani, bigaragara ko tudashyitse rwose. Pawulo rero ntiyashatse gusenya itorero, ahubwo arigira inama ndetse arigaragariza n'ibyo abaririmo bakwiye kuba bakora kugira ngo babashe kunga ubumwe kandi baciye bugufi, bidasabye ibya mirenge, bidasabye kuvuza abahanda. Ibi byose rero byashoboraga kuba mu gihe bashyira ku ruhande icyabatandukanyaga. Igihe twashyira ku ruhande icyadutandukanya natwe, bwaba ubwibone, zaba impaka, rwose umuntu yatanga inyunganizi tukamwumva, tugatekereza n'icyo ashatse kuvuga igihe tutanyuzwe n'inyunganizi, hanyuma tugashaka igisubizo nyacyo. Ndetse ibibazo byombi byagaragariye mu kwigomeka kwa Rusuferi, kandi biri mu bibazo bikomeye cyane imibanire y'abantu bagenda bahura nabyo. Rwose Abagalatiya igice cya 5 umurongo wa 26 niho batubwira aya magambo. Abagalatiya 5:26 baratubwira ngo iki bene data dusoza? Baratubwira ngo 5:26 twe kwifata uko tutari twenderanya kandi tugirirana amahari. Ibyo ra twe kwifata uko tutari twenderanya kandi tugirirana amahari. 25 rero Pawulo aravuga ngo niba tubeshwaho n'umwuka tujye tuyoborwa n'umwuka, kuko 24 hatubwira ngo Kristo Yesu babambanye kamere n'iroba n'irari ryabyo cyangwa se n'irari byayo. Kuko 23 hatubwira ngo ibimeze bityo nta mategeko abihana. Ibihese ni za mbuto z'umwuka dukwiye kwera. 22. Ariko rero imbuto z'umwuka ni urukundo n'ibyishimo n'amahoro no kwihangana no kugira neza n'ingeso nziza no gukiranuka no kugwa neza no kwirinda. Kuko ibimeze bityo iyo bibaye mu itorero nta mategeko abihana. Imana iravuga iti ngo ubu bwoko bwanjye natoranije ubwamamaza ishimwe ry'abahamagaye. Haleluya. Tukaba natwe dutegereje kugaruka k'umwami wacu Yesu Kristo. Rero nshuti zanjye, ubumwe binyuze mu kwicisha bugufi tubibona Pawulo nyine nk'uko yabivugaga mu Bafilipi igice cya 2 ku murongo wa 3 ugeze ku wa 4, niho yakomeje atsimbarara cyane ndetse aza kutugeza ku murongo wa 5 aho atubwira ngo mugire umutima wari muri Kristo Yesu. Imana ishimwe cyane. Ari amagambo meza bene data, biba bisaba kugira ngo natwe twige twumve ijambo ry'Imana ritubwira. Ku gice cya 2 umurongo wa 3 n'uwa 4 niho twari twahagarukiye. Umuntu wese muri mwe areke kwizirikana ubwe cyangwa se ubwe gusa, ahubwo azirikane n'abandi. Imana ishimwe. We kujya wizirikana mu bikorwa ukora mu mibereho yawe gikristo, ahubwo uzirikane bagenzi bawe. Mugire wa mutima wari muri Kristo Yesu ku murongo wa 5.
rwose, ariko agatanga icyitegererezo. Uwo nubwo yabanje kugira kamere y'Imana kandi agira akamero k'Imana, ntiyatekereje yuko guhwana n'Imana ari ikintu cyo kugundira. Umurongo wa 7, ahubwo yisiga ubusa, ajyana akamero k'umugaragu w'imbata, agira ishusho y'umuntu, kandi amaze kuboneka afite ishusho y'umuntu, yicisha bugufi. Umurongo wa 8, araganduka, niyanga no gupfa, ndetse urupfu rwo ku musaraba. Umurongo wa 9, nicyo cyatumye Imana imushyira hejuru cyane, ikamuha izina risumba ayandi mazina yose. 10, kugira ngo amavi yose apfukame mu izina rya Yesu, ari ay'ibyo mu ijuru cyangwa ay'ibyo mu isi cyangwa ay'ibyo munsi y'isi. 11, kandi indimi zose zihamye ko Yesu Kristo ari Uwiteka, ngo Imana Data wa twese ihimbazwe. Ndakubwira inshuti yanjye, nuko abo nkunda nk'uko iteka ryose mwajyaga mwumvira, uretse igihe mari busa, ahubwo cyane cyane nahari, muba ariko musohoza agakiza kanyu mutinya, muhinda imishyitsi. 13, kuko Imana ari ibatera gukunda no gukora ibyo yishimira. Izina ry'Imana yacu rihabwa icyubahiro. Mukore byose. 14, mutitotomba, mutagishanya impaka. 15, kugira ngo mutabaho umugayo cyangwa uburyarya, muba abana b'Imana batagira inenge hagati y'ab'igihe kigoramye cy'ubugoryi, abo mubonekeramo nk'amatabaza mu isi. 16, mwerekane ijambo ry'ubugingo, kugira ngo mbone uko nzirata ku munsi wa Kristo, yuko ntirukiye ubusa kandi nkaba naruhijwe n'ubundi. Imana ishimwe. Pawulo arashoje. Mbese aya magambo ntiyakubaka? Kandi aya magambo yadufashaje nawe. Nuko rero Imana ishimwe cyane kubw'ibyo. Abumvise ibi, Imana ikomeze kubamera umugisha. Mwunge ubumwe mu itorero ry'iwanyu, mwicishije bugufi. Urugero tugenderaho ni Kristo Yesu, tubonye ko yicishije bugufi ndetse akemera gupfa urupfu rwo ku musaraba, kugira ngo njye nawe tubashe kubona ubugingo. Mwakoze, reka tuzasubira ubutaha.